muraoneza bakristo bene data turi mujya kristo kwisi n'abandi bose baduteza amatwi ni wa mwanya wo kwigisha ngo cy'Imana hejuru yo kwezwa ko twabibabwiye kenshi yuko turi mu kwezi ko kwezwa n'ubundi ni umwanya w'ijambo ry'Imana dusangira n'itorero rya kristo hamwe n'abakristo bose ku isi abamenye Imana bakayakira nk'umwami n'umukiza wabo rero ndabaye kaze kugira ngo twongere dusangire ijambo ry'Imana iki ijambo ry'Imana ridushyize ku mutima kuri uyu munsi murakaze cyane kandi tunashimiye Imana ikomeje kuturinda twese muri rusange Imana ikomeje kutugirira neza Imana ikomeje kutwitaho mu buryo bwinshi butandukanye ku bw'ijo rero turashimye Imana cyane kandi dushimira namwe mushobora gufata umwanya wanyu mugakurikira ijambo ry'Imana Imana mu ijuru ibaye umugisha mwinshi uyu munsi rero reka tujye kumva ijambo ry'Imana ariko tutarumva ijambo ry'Imana reka dusenge turareka Imana kubana natwe Data mu izina rya Yesu uciye mu bwami bw'ijuru turashimiye uyu munsi wa none twongeye kubona wo kuboneka imbere yawe kuko kuboneka imbere yawe nibyo agaciro n'umugisha ukomeye cyane ni amahirwe aruta ayandi yose twabona muri iyi si none rero muri kano kanya tugarura amashimwe kuturinda kutugirira neza kuzirikana kutwitaho kutubeshaho kuturwanya intambara z'ubugiye bwinshi kuba rero tugeze ku uyu munsi kandi ngo tuje imbere y'ubwoko bwawe tuganira ijambo ryawe twavuze ngo Mana wakoze cyane kubana natwe turagusaba rero imbaraga zawe kubana natwe ijambo ryawe tugiye kuvuga abagiye gutega amatwi ngo bumve natwe tugiye kubivuga utubashishe ntaba ari twebwe izina ryawe rihabwa icubahiro uhesha icubahiro mwagiye kumva ijambo ryawe Mana urakoze cyane urakoze kubana natwe ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye amen kuko ndabimabwiye yuko uyu hari umunsi wo kwiga ijambo ry'Imana hejuru yo kwezwa kuko niyo niyo nsanganyamatsiko dufite muri uku kwezi kwa munani kuko twabibabwiye kuko ari ukwezi ko kwezwa rero twakomeje tuganira mu bice byinshi n'abashumba batandukanye tuganira hejuru yo kwezwa kwezo twabivuzemo ibice byinshi ntitwakongera kubisubiramo ariko kandi kwezwa twabivuze yuko ari urugendo rw'umuntu atangira avutse kugeza apfuye yani ni ubuzima muri ubwo buzima rero nibwo Imana ishaka yuko twabamo twejejwe kubw'ibyo rero kwezwa n'urugendo rw'ubusa n'Imana kuko twabivuze kwezwa kandi ukaba ubuzima ubuzima rero Imana yashaka yuko tubamo twejejwe uyu munsi rero numwe kandi gusubira mu ijambo twaragize tuvuga ijuru y'imigisha tubonera mu buzima bwo kwezwa twavuze umugisha umwe ariko kandi turongera kandi tubone indi migisha tubonera mu buzima bwo kwezwa ubushize twasomye ijambo ry'Imana reka twongere turisome hanyuma turebere hamwe umugisha tubonera mu buzima bwo kwezwa cyangwa se mu gihe tubayeho ubuzima bwejejwe umugisha tubasha kuronga bene data ubuzima bwa gikristo tubufite mu mugisha ukomeye cyane niyo mpamvu rero hari ababubamo ariko batumva neza ko bashobora kuba bafite umugisha ariko kandi hari umugisha kuba mu buzima bwo kwezwa reka rero tubane dusome ijambo ry'Imana tubone gukomerezaho twumva uyu mugisha tubonera mu buzima bwo kwezwa reka dusome ijambo n'ubundi twasomye uwo munsi mu Baheburayo ibice 12 murongo wa 14 aho niho duhera dukomeza kwiga ijambo ry'Imana reka dusome mu izina rya Yesu bibiri ijambo ry'Imana yaba ngo mubwire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana eme ayo niyo magambo twakomeje twiga tugenda tuyagarukaho turebera hamwe ubuzima bwo kwezwa ubwo aribwo nuko tubasha kubugiraho kubw'ibyo rero uyu munsi twongekane kurebera hamwe umugisha tubonera mu kwezwa cyangwa se mu buzima bwo kwezwa twasomye ijambo ry'Imana dusanga mu buzima bwo kwezwa tuboneraho umugisha wo kwera imbuto ni nabyo twaganiriyeho ariko kandi uyu munsi turongeraho ibintu bigera kuri bine imigisha tubasha kubonera mu buzima bwo kwezwa twasomye ijambo ry'Imana twabisanze mu gitabo cy'Abagalatiya ni bice 5 murongo wa 22 kugeza kuri 23 niyo hatubwiye hejuru y'imbuto z'umwuka ni ukuvuga ngo mu buzima bwo kwezwa
umugisha tubasha kubona nuko twera imbuto z'umwuka, kandi twagiye gusanga dusanga imbuto z'umwuka ni umukristo, niwe mukristo. Nta mukristo ubaho utera imbuto. Na Yesu yigeze kubivuga, aravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Rero umukristo ntabwo tumumenyera kuri byinshi, tumumenyera ku mbuto abasha kwera. Imbuto umuntu yera nizo zigaragaza uwo ari we. Rero muri ubu buzima bwo kwezwa, ijambo twari twavuze yuko tubasha kwera imbuto mu buzima bwo kweza bwo kwera. Iyo tubaye mu buzima bwejejwe, twera imbuto. Twari gusanga izo mbuto kuko ijambo ry'Imana rivuga urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza n'ingeso nziza, gukiranuka, kugwa neza ndetse no kwirinda. Ayo izo ni imbuto tubasha kwera mu gihe turiho ubuzima bwejejwe. Rero uyu munsi wa none turongera kandi turebere hamwe undi mugisha twasize, uwo dukura mu buzima bwo kwezwa. Bene Data, ubuzima bwo kwezwa ni inkingi ikomeye ku mukristu, kuko udafite ubuzima bwejejwe nta rukundo warangwamo, nta mahoro wagira. Kandi mwibuke yuko ijambo turimo twiga ari ritubwira yuko tugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro ndetse n'uwo kwezwa, kuko umuntu utejejwe atazabasha kubona Umwami Imana. Rero kwera imbuto uwo ni umugisha tubasha kuronka mu gihe tubaye mu buzima bwejejwe. Rero ikindi cya kabiri nari nasize cyangwa se dukomerezaho, nuko ijambo ry'Imana risubwira ngo mu gihe tubashe kuba mu buzima bwejejwe, duhinduka umugisha ku bandi. Turabisoma mu ijambo ry'Imana twumva ukuntu umuntu ahinduka umugisha ku bandi mu gihe abayeho mu buzima bwejejwe. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Petero wa mbere ibice bibiri umurongo wa 12. Reka dusome Petero, urwandiko rwa Petero wa mbere ibice bibiri umurongo wa 12. Haravuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babaseja kabakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Amen. Reka dusubiremo mu izina rya Yesu. Haravuze ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Amen. Imana ishimwe. Uyu munsi wa none rero tuje gusanga undi mugisha turongera mu buzima bwo kwezwa. Yavuze ngo duhinduka umugisha ku bandi. Yani ubuzima bwacu bwo kwezwa ntabwo ari umugisha wacu gusa, ahubwo ni uguhinduka umugisha no ku bandi. Mbese byagenda gute? Uko ijambo ry'Imana zitubwiye Petero byanditse, biravuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nibabona imirimo yanyu myiza ibatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Bene Data, ubuzima bwacu bwa Gikristu iyo ari ubuzima bwejejwe, bubasha guhinduka umugisha ku bandi. Ntabwo ari inyungu zawe gusa, ntabwo ari umugisha wawe gusa, ahubwo no mu gihe hari abandi batazi Imana, kubwo imirimo yawe myiza ibatera kumenya Imana, ibahindukira umugisha, ibatera kugarukira Imana. Niyo mpamvu yavuze ngo mugire ingeso nziza. Biradusaba rero kuko ubuzima bwacu bwabasha kubera abandi umugisha. Sinzi niba ubuzima bwawe ubayemo bwashobora kubera abandi umugisha, cyangwa se bwashobora kubera abandi umuvumo, kuko mu gihe udatanze umugisha utanga umuvumo. Rero ubuzima bwawe burimo umugisha kandi bukabamo umuvumo ku bandi, abo mubana, abo mugendana, abo mubana mu itorero. Ushobora kubahindukira iki? Umugisha. Kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mu gihe tubayeho ubuzima bwejejwe, ubuzima buzi Imana, icyo gihe rero duhinduka umugisha ku bandi. Duhinduka umugisha mu bandi ute? Duhinduka umugisha mujo tuvuga, mujo dukora, uko tubayeho mu bandi. Kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abandi amahoro. Rero abo tubana, sinzi niba tubahindukirira umugisha cyangwa se niba tubahindukirira umuvumo. Yani ubuzima bwawe n'ubw'agaciro ku bandi, ubuzima bwawe bwejejwe bubasha guhindura abandi. Bareba ingeso zawe, bareba ibyo muvuga, bareba ibyo ubamo, bigahera ko bikabahindukirira umugisha bakagarukira Imana. Kuko nico ijambo ry'Imana dushakaho. Rero
ijambo ry'Imana riragushaka uko ubuzima bwawe buhinduka umugisha kubana. Rero isuzume urebe nimba ubuzima bwawe ubayeho niba bushobora kubera abandi umugisha, bushobora kubera abandi inzira yo kubaganisha kugakiza. Kuko hari aho nasomye ijambo ry'Imana Yesu aca abafarisayo, yarababwira ngo mwebwe abafarisayo muzabona ishano, kuko umwahagaze ku marembo yinjira mu bwami bw'Imana abantu ntibinjirayo na muganyo ntibinjirayo. Birashoboka yuko imirimo y'abantu cyangwa se ingeso z'abantu zibuza abandi kwinjira mu bwami bw'Imana, kubera iki? Ntimubabere umugisha, ahubwo mubahindukira iki? Umuvumo. Abo utinjiza mu bwami bw'Imana uzabinjira gihanamu, bitewe n'ibyo uvuga, bitewe n'ibyo ukora. Imana ihimbazwe cyane. Rero uyu munsi wa none umugisha tubona ni umugisha wo guhindukira abandi umugisha. Uwo mugisha rero ibyo tuvuga, ibyo dukora, nibyo bibasha guhindukira abandi umugisha, tugahera ko tukabahindurira Kristo. Ikindi cya kabiri ijambo ry'Imana ryatubwiye, yavuze ngo tubasha kugirana ubusabane n'Imana. Uwo n'undi mugisha tugira. Mugihe rero tubaye mu buzima bwejejwe, kuko turigarijwe yo kwezwa, ubuzima bwejejwe bugirana ubusabane n'Imana. Reka turaza kubireba mu ijambo ry'Imana. Ariko ni ukuvuga ngo mu gihe ufitanye ubusabane n'Imana ubasha kuba uri mu buzima bwejejwe. Ntibizashoboka yuko wagirana ubusabane n'Imana utari mu buzima bwejejwe. Kandi twasomye ijambo ry'Imana ritubwira kuko ubuzima bwacu bwezwa na Yesu Kristo. Mbese ubusabane bwacu n'Imana buva kuki? Buva kuko twizeye Yesu Kristo, amaraso ye akatwezaho ibyaha, ubwo tugahinduka bera biciye mu kwizera Yesu Kristo. Ubwo rero aho tugirana ubusabane n'Imana. Iyo rero tumaze kugirana ubusabane n'Imana, tubasha ndetse no kugirana ubusabane n'abantu, cyangwa se n'abo duturanye, cyangwa se n'abo dusengana. Kuko ijambo ry'Imana duhagararaho riravuga ngo kubana n'abantu amahoro. Ntibishoboka yuko wabana n'abantu amahoro utabana n'Imana amahoro. Bene Data, nta kindi kidutandukanya n'Imana n'ibyaha gusa. Rero uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo utegerezwa kumva ukamenya neza yuko ubuzima bwawe ubayemo bugomba kuba bufitanye ubusabane n'Imana. Rero kuba ufitanye ubusabane n'Imana ni umugisha umuntu abona. Uwo mugisha umuntu awukura he? Awukura mu kuba yararetse ibyaha, mu kuba yaratandukanye n'ikibi. Kuko twagiye gusanga ngo umuntu wejejwe ni umuntu watandukanywe n'ibyaha, ni umuntu wavuye mu isi, ni umuntu wataye iby'isi akagarukira Yesu Kristo, agatoranywa agakura mu mahanga menshi kugira ngo Imana ibashe kumukoresha. Rero uyu munsi wa none reba nimba ubuzima bwawe bufitanye ubusabane n'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Ndeba neza ubuzima bwawe niba bufitanye iki? Ubusabane n'Imana. Nurangiza kumenya yuko ubuzima bwawe bufitanye ubusabane n'Imana, ntakizakubuza kubana n'abandi amahoro, ntakizakubuza kubana n'abandi neza, aho utuye, aho ukorera, cyangwa se mu buzima bwawe bwa buri munsi. Niba ari ukubana n'abantu bose amahoro, ntibishoboka. Banza usuzume usubire inyuma urebe ubusabane bwawe n'Imana ko buhari. Niba ubusabane bwawe n'Imana niba buhari, uyu munsi wa none ushobora kubana n'abantu bose amahoro. Kuko ijambo ry'Imana twasomye ryatubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abantu amahoro ndetse n'uwo kwezwa. Kwezwa rero ni igikorwa tubasha kwakira mu gihe dutandukanye n'ibyaha. Twagiye usanga dusoma ijambo ry'Imana riratubwira ngo umurimo wo kwera cyangwa se wo kwezwa ni umurimo utangira umuntu yakiriye Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza. Umunsi umuntu yakiriye Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza akamwizera yihanye, uwo munsi atangira kuja mu mwanya wo kwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Rero uyu munsi wa none tuje gusanga ubusabane n'Imana ni umugisha tubonera mu buzima bwo kwera. Ninde se wagirana ubusabane n'Imana atejejwe mu mutima we? Kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo mubabera yuko n'uwo bahamagaye ari we. Bene Data, torero rya Kristo cyangwa se abadukurikiye, turabasaba kugira ngo murebe nimba mufitanye ubusabane n'Imana. Kandi niba udafitanye ubusabane n'Imana, urebe niba ubuzima bwawe bwejejwe. Kuko Imana ni yera, abayisenga bose bagomba kuba bera. Mubabera yuko n'uwo bahamagaye ari we. Mubabera, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo twahamagawe kwera. Iyaduhamagaye ni yera. Kuko uru rugendo turimo ni urugendo rwo gusa n'Imana, ni urugendo rwo kuzashaka kuzabona Imana. Abazabona Imana n'abasa nayo. Kandi
Yesu Kristo azaza gutora ishusho ye ku isi. Abafite ishusho ye, abo nibo bazabana n'Imana, abo nibo bazabona ubwami bw'Imana. Rero uyu munsi wa none ndagusaba gusuzuma ubuzima bwawe, kuko niba bufite ishusho y'Imana, kugira ishusho y'Imana ni gute? Ni ukuba uruwera, ni ukuba ugira n'ubusabane nayo. Warangiza kugira ubusabane n'Imana, ukabasha kubana n'abandi amahoro. Kuko abantu benshi bananiwe kubana n'abandi amahoro kubera kuko batabana n'Imana amahoro, kubera ko nta busabane bagirana n'Imana. Icyo gihe rero ntukaremererwe no kuba udafitanye amahoro n'abandi, uzagaruka urebe nimba ugirana ubusabane n'Imana. Kugirana ubusabane n'Imana ni ukwihana ibyaha, ni ugutandukana n'ibyaha, ni ukureka ibibi byose, kuko uwaduhamagaye Imana dukorera ni yera, yashaka yuko n'abayikorera baba abera. Ingaruka zikomeye cyane cyangwa se imbogamizi ikomeye cyane yatuma umuntu atagirana ubusabane n'Imana n'ibyaha, ni ukubaho ubuzima butejejwe, ni ukubaho ubuzima bw'ibyaha, ni ukubaho utaratandukanye n'ibyaha, guhinduka uwera. Icyo gihe rero ntabwo ushobora kugirana ubusabane n'Imana, kandi niba udafitanye ubusabane n'Imana ntabwo ushobora kugirana ubusabane n'abantu. Imana ihimbazwe cyane. Ikindi ndongeye kandi gusanga umugisha turonka mu gihe tubayeho mu buzima bwejejwe, ijambo ry'Imana iratubwira ngo tuba mu bwiza bw'iteka, ubwiza bw'iteka. Ijambo ry'Imana niko ryatubwiye. Rero niba dukeneye kuzabona Imana, kubona Imana ni ukuba mu bwiza bw'iteka. Hari aho nasomye ijambo ry'Imana yavuga ngo kuko imibabaro y'iki gihe yiyongera imibabaro y'igihwayihwayi, yiyongeranya ngo ishaka kuzaturemera ubwiza bw'iteka ryose, ubwiza bw'igihe kizaza ariko bw'iteka ryose mu bwami bw'Imana. Rero niho dushaka kumva yuko mu gihe tubaye mu buzima bwejejwe, icyo gihe rero tuba dufite kuzabona Imana. Ariko umuntu utabaye mu buzima bwejejwe ntashobora kuzabona umwami Imana. Tuba mu buzima cyangwa se tuzaba mu bwiza bw'iteka. Uru rugendo ni urugendo rw'umukristu atangira, ariko kandi urugendo ruja mu bwami bw'Imana. Hari igihe abantu benshi bumva yuko batangiye urugendo ariko rugasa nk'aho urugendo rudafite icyerekezo. Hari umuririmbyi umwe wagiye kuririmba aravuga ngo urugendo ufite ni rwo kuja mu ijuru, umukiza ntiyari naje nkwiriye kuzabayo. Rero mwene data, uyu munsi wa none ndagusaba yuko wasuzuma ubuzima bwawe. Iri ni ijambo ry'Imana ritugezeho. Ijambo ry'Imana ni indorerwamo twireberamo, kuko niba ridushaka yuko tugirana ubusabane n'Imana, tukagirana ubusabane n'abantu, tubirebera hehe? Tubirebera mu ijambo ry'Imana. Niba nta busabane ufitanye n'Imana, tugirana ubusabane n'abantu, biragusaba kwihana, biragusaba guhindukira, biragusaba kureka ibyo urimo kugira ngo ubashe kugirana ubusabane n'Imana, kugira ngo uzabe mu bwiza bw'Imana bw'iteka ryose. Aho abakristo bakora bagana berekeza ni mu bwami bw'Imana. Urugendo dufite nubwo kuja mu bwami bw'Imana ntirugarukira muri iyi si, kuko hari umuririmbyi nawe yongeye kuririmba aravuga ngo njyewe ndi umukristo, ndi umwimukira, ndakomeje mu rugendo rwaje, ibyino mu isi ndabihinyuye, siga nifuze iby'ubwami bw'Imana. Rero wewe urimo wezwa muri kino gihe, biragusaba ko uba waratandukanye n'iby'isi, ugatandukana n'isi. Isi tuvuga n'isi y'ibyaha, isi irimo ibyaha, isi irimo ibidashitse, irimo kwanga Imana. Iyo niyo si ijambo ry'Imana itubwira gutandukana nayo, kugira ngo tuzabashe kuzabona ubwami bw'Imana. Rero bene data, uyu mugisha wose ntiwapfa kukugeraho utabaye mu buzima bwejejwe, ntiwabasha kwera imbuto utabaye mu buzima bwejejwe, ntiwabasha kugirana ubusabane n'Imana utabaye mu buzima bwejejwe. Kandi ikindi kandi ntiwaba ubuzima bwawe ntibwaba ushobora guhindura ino umuntu cyangwa se ngo bumubere umugisha utagirana ubusabane n'Imana. Mwene data, ndakwinginga uyu munsi wa none kugira ngo usuzume ubuzima bwawe, urebe ubuzima bwawe nimba bubaye ari ubuzima bwejejwe, kuko kuba wejejwe birimo imbaraga zo kubasha kuguhindura, ukabasha guhindura n'abandi. Uyu munsi rero ijambo ry'Imana ribashe kukugeramo, wisuzume, usuzume uko ubayeho, usuzume uko ugenda, kuko ijambo ry'Imana niko ritubwiye ngo tubashe kwisuzuma ntitwagwigwaho n'urubanza. Biragusaba kwisuzuma, kuko niba ubuzima bwawe utari ubwera, nta bwami bw'Imana uteze kuzabona. Tuteze kuzabona ubwami bw'Imana. Ariko uyu munsi wa none, niba ubuzima bwawe bwejejwe, ufite umugisha, kandi ndetse umugisha, amaherezo y'umugisha, ukazabasha kuzabona
ubwami bw'Imana kuko kwera kwacu ntabwo ari ukubusa turezwa umunsi kuwundi tukweza umwaka kuwundi ariko kandi ariko dusatira twerekera mu bwami bw'Imana tureba ibyiringiro zacu biri mu bwami bw'Imana ibyiringiro zacu biri kuzabona Imana rero niba udafite iyuja tufite niyo wavuye ariko niba ufite aho wavuye ufite niyo uhaje iyo twavuye ni mujaha iyo tuja ni mu bwami bw'Imana buzabamo abeshejwe bakezwa n'amaraso ya Yesu Kristo bakabaho umunsi kuwundi mu buzima bwejejwe mwene data ndagusaba kuko usuzuma ubuzima bwawe ukareba ukuvuga ukareba ukugenda ukareba nimba ubanye n'Imana ubanye n'Imana amahoro ubanye n'abandi amahoro ushobora ubuzima bwawe bushobora kuba bwahinduka umugisha ku bandi icyo gihe rero uruwejejwe kandi amaherezo yo kwezwa kwawe uzabona ubwami bw'Imana Imana mwije duheze umugisha ndabasabira gukomeza kuba mu buzima bwo gusenga kandi ikindi kidufasha nuko tubasha gusoma ijambo ry'Imana nuko tubasha gusenga nuko tubasha guterana nuko tubasha kwirinda kugira ngo kwera kwacu kube guhamye kandi kube gufite imizi amaherezo yuko kwera kwacu tuzabashe kuzabona ubwami bw'Imana ibyo dukora ntabwo bihekera muri isi ibyo dukora tibihekera mu matorero ibyo dukora ntabwo bihekera mu miryango ahubwo ni urugendo rurerure rugana mu bwami bw'Imana mwene data urashaka kuzabona ubwami bw'Imana baho ubuzima bwejejwe urashaka kuzabona Imana reba ni mu buzima bwawe bwejejwe niba utejejwe tibishoboka yuko uzabona Imana kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abandi amahoro nuko kwezwa kuko umuntu utejejwe atazareba umwami Imana reka rero tuje mu mwanya wo gusenga ariko usuzume ubuzima bwawe wisengere kandi wisuzume ijambo ry'Imana ritubwira amakuru y'umwana w'ikirara umwana w'ikirara yavuye kwa se ise yari afite ubutunzi bwinshi aravuga ngo mpumugabane wanje isamuha umugabane we aragenda ngo ashike afata ubutunzi abica nabi arinezeza mu isi ariko kandi nubwo yinejeje yagezaho aba mu buzima bubi ariko kandi yagezaho naho yisubiraho aratekereza aravuga ngo mu rugo rwa data barajya bagasigaza rero niho abakristo benshi bapfiriye kuko unanirwa kwisubiraho urebe ubuzima bwawe urebe ko wakoshe urebe ko wakoze ibyaha ugarukira Imana uyu munsi wagarukira Imana wababarirwa ubwami bw'Imana buragutegereje biragusaba gusa gusuzuma ubuzima bwawe ibyo waragendemo ibyo ukora umunsi kuwundi garukira Imana kuko muri ibyo yagiye kuri Imana ngo Yesu ntawe ma gukiza abantu kimugasubire mu ngeso mbi ngo tuzabane nawe mu ijuru baraduhamagara abantu bejejwe nabategereje Yesu nukuvuga ngo niba ubaye mu buzima bwejejwe utegereje umwami Yesu utegereje umwami Yesu kandi amaherezo uzamubona nta muntu utegereje umwami Yesu utabaho mu buzima bwejejwe nukuvuga ngo abategereje Yesu nabejejwe nabahora biyeza nababa mu buzima bwejejwe kandi kuba mu buzima bwejejwe ni ukugira ngo tuzabane n'Imana mu bwami bwayo Imana mwijuru duheze umugisha Imana mwijuru tuganze Imana mwijuru duhe imbaraga zo kubasha kuba mu buzima bwejejwe Imana mwijuru duheze umugisha reka dusenge dusabira imitima yacu dusabira abataramenye Imana birashoboka yuko hari abantu bataramenye Imana birashoboka yuko hari abantu bagiye muja bakibagirwa ku bwami bw'Imana buhari ariko uyu munsi wa none usubiye mu buzima bwawe ugahindukira wababarirwa Imana yakugirira imbabazi ukazaba mu bwami bw'Imana reka dusenge dusengera abataramenye Imana nawe waracitse intege muri uru rugendo ukomeze weri imbuto ukomeze ugire ubuzima bwejejwe kugira ngo uzabashe kuzabona umwami Imana ibyakunaniye muri iyi nzira bifite aho biva niba utabana n'abandi neza niba utabana n'Imana utagirana ubusabane n'Imana hoya ntabwo biva ku busa banzu usuzume ibyo urimo wenda byagutandukanyije n'Imana Imana mwijuru tuganze Imana mwijuru duheze umugisha reka dusenge wera mu izina rya Yesu uteye mu bwami bw'ijuru turagushimiye kuri uyu munsi wa none twongeye gusangira ijambo ryawe ijambo riduhindura
ijambo ritugira abana b'Imana, ijambo ritwemeza kuba mu buzima bwo kwihana, ubuzima bwo gushaka Imana, ubuzima bwo kwezwa, kugira ngo tugire umugisha muri inzira mu bwami bw'Imana. Mu izina rya Yesu uce mu bwami bw'ijuru, ndasabira buri muntu wese uduteze amatwi, ndasabira umuntu wese ubasha kumva ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni imbaraga, ijambo ry'Imana ni agakiza, ijambo ry'Imana ni inkota ikebera mu bwiyombi. Nta jambo na rimwe ridashoboka imbere yawe, kandi nta mutima utabasha. Mitima yinangiye, mitima yaretse Imana uyigarure, kugira ngo umunsi umwe bazabane nawe mu bwami bw'Imana. Mana, ndabasabira gukizwa, ndabasabira kumenya Imana, ndabasabira kongererwa imbaraga, kuko Dawidi yaravuze ngo asubize intege mu bugingo kandi anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Niwe usubiza intege mu bacitse intege, abasubiye inyuma ukabasha kubagarura, kandi ubagaruje ijambo ryawe. Mu izina rya Yesu uciye mu bwami bw'ijuru, bwira icyo ukora muri kino gihe, igihe cya nyuma, igihe kigoye. Pawulo yandikiye Timoteo aramubwira ngo bizabihe birusha, abantu bazabikunda bikakaza, kandi ngo bazaba bagira ishusho yo kwera, nyamara bakana imbaraga zako. Abameze batyo ngo batere umugongo. Hari abantu bafite ishusho yo kwera, nyamara kwera kwarabavuyemo. Hari abantu basa n'abategereje ubwami bw'Imana, ariko nyamara batazabwinjiramo. Rero Mana, bahinduze ijambo ryawe, kugira ngo bahindukire bakumenye, bave mu byo bagiyemo, kugira ngo bazabashe kubana nawe umugambi w'Imana, tubashe kuba mu buzima bwejejwe. Data, urakoze muri munsi wa none kugize icyo ukora mu mitima. Niwe wagira icyo ukora, niwe wagira icyo uhindura. Jambo ryawe riratubwira ngo utweze turaba twejejwe, uduhindure turaba duhindukiye, utugarure turaba tugarutse. Mu izina rya Yesu uciye mu bwami bw'ijuru, shoboza abantu kureka ibyaha, shoboza abantu gufata urugendo ruja mu bwami bw'Imana bwo kwezwa, kugira ngo umunsi umwe bazabane nawe mu bwami bw'Imana. Ndasabira itorero rya Kristo ku isi, ndasabira bakwakire nk'umwami n'umukiza, abarimo bahura n'intambara zo mu mwuka, abarimo bahura n'intambara z'ibigeragezo, kugira ngo batsinde ibibi bagerageza, umunsi umwe bazabanira mu bwami bw'Imana. Kubera kuko waratsinze, abakwizeye nabo bazatsinda. Mu izina rya Yesu uciye mu bwami bw'ijuru, urakoze kubatabare kandi ukababarwaniye. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye. Amen. Wakire ijambo ry'Imana.